ikaze. Nusu tugiye kureba uburyo wategura icyo bita corbeille de fruits. Corbeille de fruits urabona hano ufite imbuto nyinshi cyane zivangavanze. Tugiye gutegura umurugo iwawe. Reka dutangire dutegura. Fate n'uwenda inanasi tuyagarikemo hano udafite kano gatete. Kano gatete wakoresha igisorori se cyangwa akandi kantu ubona mu rugo iwawe. Imbuto zanjye ubanza kumenya niba zogeje nyine nazogeje. Bitya mu gihe ufite abashyitsi benshi kandi ubona buresi kuza kumuhiza ari byiza. Shyiraho icyuma ku meza n'akayiko kuramo hari n'ibinyomoro harimo marakuca dutegura ku meza iwawe iyo ufite abashyitsi. Ahanga urabona ko ndanga icyo bita corbeille de fruits uri kubibona wawe nawe watangira kubikora mu rugo iwawe udafite aka gatete wakoresha igisorori kinini kirimo cyiza ugategura icyawe urabona ko ari ibintu byiza cyane